hamwe na the new species dufite smartphones, telefone nziza zigezweho z'ubwoko bwose. Hari iPhone, Samsung n'izindi. Telefone itizimya, idashobora gukwama kandi itindana umuriro ucaginga rimwe ku munsi. Tandukana n'ibintu byo guhora ugenda na charger. Dufite computer, machine za MacBook ndetse n'izindi. Speakers zifite sound imeze neza. Headsets, pochette za telefone nziza, amasaha meza asobanutse kandi byose ku giciro cyiza. Amafaranga yariyo yose waba ufite urahaha. Dukorera kwa makuzi ruhande rwaho binjirira muri parking. Ni karibu. What's up people, what's up friends, guys, nizere kwa mumeze neza. Uyu munsi rero ndashaka kukurangira ikintu gikiza ibiheri byo mu maso. Ibiheri byo mu maso especially ku bakobwa, ku gitsina gore, ndashaka kukubwira ikintu kizatuma uzana po, uruhu wishimira. Abashaka gutera neza, guys, it's not just a wish, it's possible. Uyu munsi wagira shape ushaka, birashoboka rwose watera uko ubyifuza. Ndashaka kukubwira kandi ibanga ry'ukuntu ushobora kugaragara nk'umuntu uhenze, urenze kandi wambaye umwenda w'ibihumbi bibiri. Utu dutipsi twose rero nanjye natwigiye kuri channel ya Celine Horace. Jya kuri YouTube application yawe, jya kuri YouTube yawe, wandikemo Celine Horace, ukore subscribe, ubundi uzanshimira nyuma umaze gusirimuka. Inama y'umunsi. Crisis produces innovation. Yes, ubukene cyagiye mu rugo kubona na isukari bitangiye kugorana. Aha niho umutwe wawe utangira gukora sasa. Uyu munsi bakwirukanye ku kazi warushaho gutekereza kabiri. Kwa General Yesu Claudette have sigaho wivuga ibyo bintu. Pastor Miles Monroe rimwe arimo yigisha tera story y'ibyabaye wati umugore umwe ukiri muto umunsi umwe yaje muri office yanjye arira ababaye, yicara ku ntebe ubundi araturika ararira koko. Ati I just lost my job pastor, banyirukanye ku kazi uyu munsi. Sinzi icyo ndakoresha aba bana batatu ndera njyenyine nta mugabo. Umva byanyobeye, ngenza nte, ndakora iki? And this is my last paycheck. Gaya amafaranga mfite imbere n'inyuma. Uyu ni wo mushahara wanjye wa nyuma. It's over. I don't know. Sinzi icyo gukora. Umugore yaricaye ararira, nanjye mwegereza tishu, muha papier jeanique ngo bimworohere, ndamubwira nti well, nurangiza kurira umbwire. Ubwo nanjye nikomereza ibyo narindimo. Uti but pastor, that's rude. Aho nawe warakabije. Ni gute umuntu agusanga ababaye ariruka mugenzi utyo? Just hold on. Just wait, inkuru iracyakomeza, wowe gusa tega amatwi. Umugore amaze guceceka, ahoze, atuje neza ati narangije kurira. Nanjye nti okay, ubu noneho twavugana. So, bakwirukanye ku kazi, right? Umugore bararize nanone ati yes, pastor, banyirukanye. Ndamubaza nti none ikibazo kiri he? Wa mugore ati what? Kibazo kiri he? Kuba banyirukanye ku kazi mfite abana batatu nta mugabo, urumva nta kibazo kirimo pastor? It's okay, calm down. Well, ngiye kukugira inama, uzayikurikize neza nkuko nyikubwiye. And I guarantee one day you will be glad you got fired. Mu gihe gito, umunsi bakwirukanye uzajya userebura kurusha isabukuru yawe y'amavuko. Mugore nawe ati okay, do you have an oven in your house? Mbaza uyu mugore nti ufite amashyiga mu nzu yawe? Ndavuga kwiziniyeri. Umugore ati yego ndayafite. Uyakoresha kangahe? Umugore nawe ati well, rimwe mu cyumweru. Urabona sinajya mbona umwanya wo guteka buri munsi. Mu by'ukuri mba ngomba kujyana abana ku ishuri, nkajya no kubafata, nanjye mba mfite akazi ka buri munsi ngomba kujyaho. So rero ntekera rimwe ngashyira muri frigo, ubundi tugakoresha microwave dushyushya gusa. Ndamubwira nti wawe ufite oven, kwiziniyeri waguze, niba utaranayiguze iri mu bikoresho wasanze mu nzu, ariko byibuze iri mu mafaranga y'inzu wishyura buri kwezi, right? Warangiza ukayikoresha rimwe gusa mu cyumweru, bivuze ngo indi minsi yose itandatu isigaye y'icyumweru yo oven is off productive. Amashyiga yawe abapfa ubusa gusa. Mbwira umugore nti fata aya mafaranga y'umushahara wawe wa nyuma, ugende muri supermarket
ugure ifarini, ugure resin, ugure chocolate, ugure iki, ugure na kiriya. Mwandikira ku gapapuro buri kimwe cyose akeneye kugura, ndamubwira nti genda ukore cookies, ufate ubumenyi uzi wongereho nubwo urakura mu bitabo, ukore cookies, hanyuma ugenda aho wakoraga kuri hoteli wakoreraga, buri umwe wese uhura nawe, abo musengana aho wize, ujye mu ma library, aba cleaner, buri muntu wese uhura nawe umuhe cookies for free kubuntu. Umugore ati what? Kubuntu? Ndamubwira nti yes, genda ubikore uko mbikubwiye. Umugore ati okay pastor, I trust you. Ndakwizeye reka ubwo ngende. Nta yindi choice mfite uretse kukwizera, cyane ko wenda ushobora kuba uri kuyoborwa n'umwuka wera nta wamenya. Umugore yaragiye, nyuma y'umunsi umwe aragaruka ati ibyo wambwiye narabikoze. Nagiye muri hoteli nakoragamo, abakozi bose ndetse n'abandi nagiye mpura nabo mu nzira nk'uko wabimbwiye nabahaye cookies. Ariko se pastor, why? Kuki wambwiye kuzibahera ubuntu? Ubu ndi broke, I have no money, nta mafaranga na make nsigaranye. Mugore ndamubwira nti listen my friend, you are like a drug dealer, the first one is always free. Ubu wowe umeze nk'umucuruzi wa cocaine, heroine, urumogi cyangwa se bya binini, ndavuga ibiyobyabwenge muri rusange. Ukugurisha iyo ari ubwa mbere ugiye kugerageza, ku nshuro ya mbere aba ari ubuntu. Nyuma y'indi minsi ibiri umugore aragaruka ambwira ati manager wa hoteli nahaye kuki cya gihe arashaka izindi 12, umuzamu waho nawe yansabye kumuzanira izindi 5, babakilina nabo bantumye kubazanira ebyiri, abakozi bo muri library nakubwiye nabo nazishyiriye cya gihe nabo bantumye izindi 20, buri umwe hamwe nagiye hose nyura yagiye ansaba kumuzanira indi. Ubu mfite order commande ya cookies 10,000. Ndamubwira nti put a price on them, baca amafaranga noneho. Nyuma y'ibyumweru bitatu wa mugore yaje gusenga dressed like a really queen, yambaye nk'umwamikazi. Umugore ndamubaza ni where have you been, ko wabuze? Umugore nawe ati have been selling cookies. Nari ndimo ncuruza cookies, ubu tuvugana mfite komande y'ibihumbi 25, ahubwo amashyiga yatangiye kumbana mato, ndateganya kugura iriya industrial oven za cuisiniyeri nini za zindi bakoresha mu nganda. Nanjye ni go ahead, courage rwose. Amezi atatu uyu mugore yaguze kwiziniyeri y'inganda, atangira kujya gurisha cookies 25,000 every week, buri cyumweru. Nyuma y'amezi atandatu yahaye akazi abandi bakozi batatu. Nyuma y'amezi 12 abakozi bari bamaze kuba 22. Nyuma y'imyaka ibiri, 2 years later, $1 million company. Nyuma y'imyaka ibiri yaramaze kugira company iri mu gaciro ka 1,000,000 y'amadolari ya Amerika, ndavuga miliyari y'amanyarwanda. Nyuma y'imyaka ibiri gusa yagarutse mu biro byanjye seka ati uyu munsi abana banjye biga muri private school, biga mu bigo bya private, and that's MBW outside pastor. Iriya BMW iparitse hanze nayo ni yanjye. Akazi ubu ni kenshi, ndi kwihuta, naje nkuzaniye just a small gift, nari nkuzaniye impano tu, nari nkuzaniye akantu gato ko kugushimira. Umugore ampereza envelope ati open it, yifungure nta kibazo. Mbaza ngo yarangahe? $10,000 ibihumbi 10 by'idolari rya Amerika, ubwo ni 10,000,000 z'amanyarwanda. Naravuze nti wow, thank you Jesus, Imana ni nziza koko. Umugore ati pastor, aya ntabwo ari ay'urusengero please, that's for you personally, aya ni ayawe wowe wenyine, narinje kugushimira. I'm so glad I got fired. Imana ishimwe kurya munsi nirukanwe ku kazi. Thank you, warakoze. Inama y'umunsi. Benshi muri mwe mukora cyane kugira ngo gusa mutirukanwa, ababosi banyu nabo babahemba gusa kugira ngo mutagenda. Ntibabahemba yo mukwiriye, babahemba tuma mudasezera. Baby, there is nothing wrong with being fired. Kwirukanwa ku kazi ntacyo bitwaye. Uyu munsi ubwoba bushire niba waruna bufite. Oh, ukeneye fax right?
ukeneye gihamya. Ubuse nkubwira inkuru ya Oprah Winfrey nyuma yo kubwirwa na chef we ko ataberanye na televiziyo, ahageze uyu munsi arahenze hani. Steve Jobs ise uramwibuka, yesu uyu wazanye za iPhone. Noneho we si ukwirukanwa gusa, ahubwo yirukanwe no muri company ye yashinze. Utese gute, uzasoma inkuru ye nawe uzambwira. Uzasanga kwirukanwa ari wo mugisha wa mbere yagize mu buzima. Hari Thomas Edison, nyirizampure ducana, ni benshi darling. Fite liste y'abakire, ababiliyoneri ku isi uyu munsi twubaha. Cumi n'abarindwi bose babaye successful nyuma yo kwirukanwa mu tuzi bakoraga. Umutwe wabo nibwo watangiye gukora neza, nibwo batangiye gutekereza bashyira ubwenge ku gihe. Unyumve neza darling, si nk'ubwiye ngo utangire ukore nabi kugira ngo gusukunde wirukanwe, nope. Ariko nibinaba, ntuzumve ko ariho ubuzima burangiriye. Bubu, don't be afraid of change. You may end up losing something good, but you will probably end up gaining something better. Uyu munsi ushobora kubura ikintu cyiza, ariko ejo ukabona icyiza kurushaho. Have faith darling. Wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers, speakers zidunda, accessories za phones janye na style zawe, gana the new species wabasanga kwa Makuza iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri www.thenewspaces.com. bakaba bakora na delivery cyangwa ubahamagare kuri 0781 143. Ni the new species, beyond expectations. What's up people, what's up friends, guys, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi rero ndashaka kukurangira ikintu gikiza ibiheri byo mu maso. Ibiheri byo mu maso especially ku bakobwa, ku gitsina gore, ndashaka kukubwira ikintu kizatuma uzana po, uruhu wishimira. Abashaka gutera neza, guys, it's not just a wish, it's possible. Uyu munsi wagira shape ushaka, birashoboka rwose watera uko byifuza. Ndashaka kukubwira kandi ibanga ry'ukuntu ushobora kugaragara nk'umuntu uhenze, urenze kandi wambaye umwenda w'ibihumbi bibiri. Utu dutipusi twose rero nanjye natwigiye kuri channel ya Celine Horace. Jya kuri YouTube application yawe, jya kuri YouTube yawe, wandikemo Celine Horace, ukore subscribe, ubundi uzanshimira nyuma umaze gusirimuka.